Hano bari he koko? Katonda wange. None se ubu ndarwana no koko umwuga uri he? Ko wagisasiwe hite? Weyasama. Ukagera. Uko byatangiye. Hello, nizere ko mwiriwe neza. Nanone nagarutse kuri prank yanjye. Nagiye ku kabari nanone nyine, njya ahantu hagiye abantu bigiriye kurya, resitora runaka. Noneho hari umumere unyuzeho, aparitse imodoka hepfo, mureba w'umusirimu, azamutse yizeye kwiyakira hano ruguru. Ngiye kugenda nawe mutungure ndebe ese umuntu w'umusirimu noneho ari wenyine, ntabwo arimo. Najyaga njya mu bantu benshi, noneho we ari wenyine. Ngiye kugenda ndebe uburyo yitwaramo. Cameraman, birasaba ko wihisha hano ku buryo atari bukubone. Reka ngende ngende. Icupa cyanjye. Ntabwo arabona ko naje. We uri uwa hehe? Ibi ni ibiki muhuye nabyo? Harimo urusenda. Bite byawe? Bite byawe? Uvuye hehe? Ariko se abantu ba hano muri hehe? Se uri uwa he? Wowe uvuye hehe? Ushaka iki se? Noneho ibyo mpuye nabyo ni ibiki koko? Abantu ba hano baragenda bakajyana n'iki se? Wariye? Akira ibiryo basi, akira ibiryo. Sha wariye? Aha hantu ho basi ndakoze induru, ndabigenza gute? Basi icara hamwe, icara tuganire, icara nkubwire se. Uri uwa he? Uvuye he? Ngahe nywa, ariko wicare hamwe. Burya ni ikihe kibazo wagize? Ariko se no ese abantu ba hano bari hehe? Abantu bakora hano bari he koko? None se ubu ndarwana no ko se ubu mwebwe muri hehe? Ikintu kivuye hehe ko wagisasiwe bite? Dore ureba ibintu Ndakuka. byanjye byose. Ukagera. Sohoka. Nkomereze manze nkure mu byanjye. Iki kintu nta kibazo ugize igo? Ese urabona ntekanye? Yezu we, pole. Si nk'iki gisazi kiba. Ninde wakuyoboye hano wowe? Ninde wakuyoboye? Ibyo mwampaye byose ibyo nabifite. Barakuroze. Niko musanzwe nk'aba ngaba Oh! Iki kintu ni icyahe we? Ca hano, ca hano tugenda. Ngo no muri karitsiye. Ca hano, nyura hano. Tuziranye. Nta kindi kibazo ari kugeza. Byose yabijagatanya. Uruntura wacire hano wagisazi we. Si iki kintu, uranyura hano, nyura hano tugenda. Sibyo? Mbona nawe yaguciye amazi. Se kinyure hano. Uteye ubwoba mbega. Nyura hano, ndagowe. Wambabariye tukagenda, watanze umutekano hano, wambabariye. Haguruka. Erega Tugenda. Yicaraga agatuza. Haguruka tugenda. Ntakubagane. Gisazira, waciye hano tukagenda, watanze umutekano ku bakiriya. Serive. None se ubu ndagikorera iki? Waciye, none se ubu urabona ndi bugusiga wenyine nkasanga ukiri amahoro? Reba umusekirite. Reba hari kamera, reba ni kamera, ni prank. Kumbe. Eh, Yewe, uri muzima se? Eh, ndi muzima shit. Serive maze. Wakoresheje ibiryo byanjye urabyishyura. Yego mana, muntu nawe. None niba uri muzima urabyishyura. Amakuru se? None si uri Meza. muzima? Bwa mbere ndabanza gusaba imbabazi. Nyine uri muzima? Imbabazi, eh, ndi muzima. Uzi ko nari mpfuye? Wari ndakunize ngazana nungukandire mama pole, ndambabarira, imbabazi ndazisaba. Nuko Imana nta nubwo nakwegera ubu wabyemera ko ari muzima? Ndi muzima, ndi muzima, ni ukuri. Si ibi bishuka, si iby'abasazi. Twereka icyatuma twemera ko ari twe. None se hasi kamera, hasi kamera, hari umusazi uzana kamera. Nimwihangane, ndasaba imbabazi, ni ubwa mbere mbonye. Nta nubwo nakumenya. Yego kumana, njyewe nsanzwe nkina amafilime nyine, nyura kuri channel zigiye zitandukanye, ariko channel nkiniraho nyirizina ni Mugabo Films. Oh, Niyo Mugabo channel. Films. Iyi, ntabwo murabona? Turayikurikira cyane, hacaho filime nyinshi. Eh, hacaho filime nyinshi rero, ni njye Superwoman mujya mwumva wa wundi Warunkuye umutima wa Devota. Eh, urukundo rw'Imana n'amarira ya Devota. N'amarira ya Devota zose twarazikurikiranye. Wow, ni ukuri nshimishijwe guys, nshimishijwe no gusanga ahantu ngiye gukorera prank nsanze umuntu uhari. Wari uduhabije. Eh, nsanze umubyeyi uhari, ntabwo ngiye nari nkuzi, bwa mbere nkubonye. Zikurikirana kuri channel yanjye. Ubu se byibuze niba wamenye, murabona hari ahantu nzi kuri iyo channel? Ya, ukuntu umeze ntabwo umuntu ari kukumenya, yakumenya gute se? Njyewe ukina ndi mama pasiteri mu rukundo rw'Imana. Ijambo ry'Imana. Eh. Wisize nyine amarangi. Ntabwo umuntu yapfa kukumenya pe. Ntabwo twari kukumenya. Ariko nanone Pasiteri we turamubona rwose. Cyane rero nshimishijwe no Umumama gusanga mwiza cyane. nshimishijwe no gusanga munzi cyangwa se filime zacu muzikurikirana. Ni ukuri ahandi hose nagenze, nta nubwo ahandi hose nagenze nta nubwo bari banzi, ariko nshimishijwe. Ndazikurikirana filime Ariko zanyu nyine umunsi ku wundi. Kamera nya, twitahire. Ubu twatashye. Twatashye kabisa, Imana ibahe umugisha. Tutigeze.